amarira ntashira. Ese ubuzima ni iki? Mana ndananiwe, ndananiwe, bangize igitambo. Ese ubuzima ni iki? Shenge mwe, shenge mwe. Shenge, shenge, ngwino, ngwino. Kwe, akose, hora nikikanga. Ugenda wububa, wububa, wububa. Hano kari mu rugo wububa, wububa. Shenge, rero. Yes, sir. Kuki ugenda wihishe? Eh. Rero, gamafaranga wanyishuriye cha gihe. Nzagagucishura agangaga ni 11 banyishiye 20 noneho nakuyeho 5 byo kugura imiti ya mukecuru sibyo 1000 nicanje cyo kwitaho nk'umukobwa noneho agandi gasigaye nka 3 nibyo nzishura kuri geto kugira ngo mare batazanyirukana mu bintu twavuganye ugizomba nkubwira ibintu by'amafaranga kunyishura kugira gute nane kuri kundeba nkaho ushaka kunyishura nishyure nakubwiye ko uza nkugurije se uzanyishura Oya wabikoze ku bushake bwawe kandi warakoze kutankoresha ibishitani ariko gakire agangaga ni 11. Shenge. Niba waranyishuriye wenda nka 200 ubwo haraba hasigaye 189. Shenge. Turi kumvikana. Nakubwiye ngo Njye nigize nkwishyuza. Murikije ukuntu uri kwitegereza mu maso ganje ndi kubona uri kumbona mu mwenda. Niyo mpamvu noneho iyo ngo uhamagaye ugenda wihisha wihisha wihisha. Ako siko ngo uje gutyo gasitara ukanyibera hano kuri aya makaro kitura hasi si twa uteje ibibazo wagiye ugenda witoza niba ubona umuntu ni ngombwa wikekemo icya none se ko nkuri mu mwenda nakwitwara gute ayo mafaranga rero yagumana si byo shenye yagumane ntayashaka ariko hari ubundi buryo twavugana kazanyishyura mu bundi buryo ariko ataravuga ngo aya mafaranga kuko gihe n'ubundi nabikoze kubw'umutima bila kwazo yoyote mpenzi wangu wow I'm so happy and I'm glad to have you you know oh, me too baby girl I say baby like I miss you I want to see you your face if you don't mind can we twakoresha video call nkakubona because I want to see you for sure Yeah, exactly. Twa ni bintu byoroshye ariko kano kanya bitewe na business mba ndimo, ibintu mba ndimo byinshi, ahantu mba ndi ntabwo bishobokera liko gigi mwiza humura ejo nijo ubundi jewe turabonana face to face okay rwa sky sinakubesha njewe vuba ahangaha ndi izina okay Let a baby, don't worry. Gusanyine ndanyuzwe niyo like nzarindira ngo ure nta kibazo. Nakutaka mpenzi we, mpenzi we. Gigi mwiza, mpenzi we, mpenzi we. Ndagushaka. Bose urabizi neza njewe ntaho ndi umusambanyi. Ntaho nsambanaga. Nagize amahirwe rwa munsi twahuriye kuri hoteli. Ndagucika nako naho ndagucitse niwe wabishatse rwose urandekura ndigendera ubu rero ago mafaranga ntaho rwose niba ari ico kibazo gihari ico kugira ngo nkoresha ibishitani uje kunjana mu mafuti kandi nje nkiri umukobwa rwose w'umunyarwanda kazi ibyo bintu naho nzabikora naho nsambanaga naho nsambanaga nta nubwo nzabikora none se ibyo ngibyo n'ibyo ni kubashisha byo usambanye umuzanye gute
None se ntumbwiye ngo amafaranga ngareke nagana ringe kukwishura ntumbwiye ngo ngabike ngo hari ukuntu nguzi yaranja ngo bigahuriramo abagabo iyo muvuze guca mubaga muri kuvuga iki ndagushaka cyane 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 kurusha uko umwana ashaka ibere rya madawiwe ubu ari nicaye ndashyushye kubera imitoma yawe like sinjye uzarota nk'ubonye nashyushye hano hala kunze na akabaye nkwegenda ukanshyushya yeah aliko soon as possible we're gonna meet baby for real I miss it I miss you too. So baby nali try and really traffic jam so since we can tuvugane ngeze mulugo sibyo it's okay honey take care of yourself I love you yes baby thank you take care baby bye honey okay Gigi beauty thank you kuki uhise ugera ku mwanzuro wo mu buri nyine ikibazo gihari urumva ukaba ukubwiye ngo turareba ukundi ikintu tubyaranja aho hantu haba harimo tena shenge ndakumva nda neza yaba yomba nshaka kugusambanya banyara bikoze ariko ntago nabikoze irukugwa wari ufite urabyibuka niko ukuntu watitiraga uri kubyibuka cyangwa ntabwo urimo kubyibuka waretse kubivugaho ibyo bintu ko kuguriya munsi aribwo munsi mu bigwa rwanje ku buzima wambaba ariko ukareka gusubirayo hanyuma ko ntabikoze ariko nanje icyo kintu murano cibazaho kuki wafashe amafaranga gangana kuriya ukagishura biriya bisambo kandi warabaye umwana mwiza ntunkorere ibishitani icyo rero nicyo wakagombye kumenya none si bihumbi bigera muri ariya amafaranga rwose uzagagaruza gute niyo mpamvu njewe nari mvuze ngo rwose kuko ineza wangiriye nyizi kandi nyubaha ufate nzaja nkwishura gumana amafaranga yawe ahubwo ujye ati ushaka ko umfasha sibyo icyo ngufasha yego njewe shehe amafaranga yagumane uburyo uzanyishyura mu rugo ngiye kugusobanurira ariko ntago ari kuba ngo ugiye nshaka kuryamana nawe sibyo icyo cyo nacumvise nta nubwo wagikoze gurya munsi ariko si njewe shenge nagufasha iki njewe ikintu ushaka sibyo shenge ndashaka kugufasha ndakwinginze njewe kuri inshuti yawe ngufashe ko wamfashije si ngaho nanje mbwira ndashaka mbwira ibintu bitatu bitatu ntabwo ari ibintu byinshi ikintu cya mbere nshaka kumenya shenge nshaka kumenya ninde waguhaye kariya akazi akazi kariya ko guhurira kuri hoteli ikindi cya kabiri ninde ubiri inyuma ukorana nande abo bantu ni bande nshaka kumenya abo bantu bacuruza abana b'abakobwa Se kubabaza undi sibye Marita nari ndizi nari yuzi yaba yarakubwiye twahira dushakisha tubarize nuko kuko Imana iryo zina ryonyine yambwiye nari ndizi nageze amubwira so rero nawe biragoye kujya mubwira abantu urana bakomuna bafite amazina yiwe cyangwa afite akazina kamwitiriwe nani guna wanakika cyangwa se ubwitirwa inshuti ya runaka na runaka uduhera njye amazina nzi ni utuje nyine yambwiye ko mama ari Marita nta rindi zina yigeze amubwira ku buryo utanakwibuka kuvuga iti urugo rwabo
Ora kuno mana baganira ugasanga kubwira ati uciye ku giti kimwembe inzu yacu ari yingiyi n'umwe biganza mwagiraga byabaga ibiganza nyabacyo uburyo mutaganira ibintu byanyu. Babe kubera ukuntu twari dufite ikibazo cy'uko dushobora kuzakora amahano bikaba byatuma batumenya bamenya amabanga yacu ntabwo nigeze nifuza no kuba nakwegera iwabo. Gusa nubwo mbona bitugoye ariko muri urugendo ngenda cyane kumwe nawe ndabizi biraza kudufata imbaraga nyinshi ariko nyine be strong ndi kumwe nawe icyo biraza kudusaba byose sibyo biragoye kugushakisha udafite akantu na gato kera ureka tuba batasi bworohe ariko tugomba kugerageza tugashakisha kaduca ubu noneho ni ukugenda tubera ku muntu wese tumusuhuza tumubaza ntabona ko yataza kuba gahunda uti ntaguze umuntu umeze gutya na gutya na gutya ese ubundi Mbona se wituye hasi wapi ubaye iki se ntabwo mbizi kibaye shahangane basi sibyo ubizi gatoya hagarara ariko utagwa sibyo bayicara reka mfashe wicare nyine se urumva umeze ute tujye kwa muganga se oya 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 ntujye kwa muganga kandi uri kubabara tujye kwa muganga se none se uramera gutyo usubiye kevisha reka tujye kwa muganga reka ngujyane kwa muganga utaza gupfa sibyo biraza gushira biraza gushira nshya n'ubu ngewe ni ubwoba none se uri kubabara ni mu nda ahagana he wari ibintu se utari usanzwe urya ndi kubabara mu kiziba cy'inda usubiye busekeza umwana yaba yagize ikibazo waretse tukajya kwa muganga ko batanabimenye tubireke reka reka rume ese mbigenze ne Kevin mbigenze si umwana w'abandi gusa uba upfuye Kevin waretse tukajya kwa muganga wa mwana we ndi kumva bigabanutsemo yego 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 Imana ishimwe basi kayihangana none se uto niki wampamagariye aha kankubwize ukuri she wari uri kumbesha kankubwize ukuri kugira ngo nimba hari amakuru ufite uyambe kugira ngo tubashe gukemura iki kibazo sibyo ikibazo cyaba ari abakobwa bajaga guhura n'abagabo mu by'ukuri njyewe uko ndeba ahangaha njye ntago ngura abakobwa kugira ngo duhure kiyamane na we sibyo none ugamije ikintu shenge ikintu kimbabaza muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ni ukubona abana batoya bishora mu mwuga w'uburaya kwicuruza mu by'ukuri birambabaza cyane koko si birambabaza kandi ikintu kimbabaza kurusha ibindi byose abo bana ntabwo ari bo babyihitiramo hari abantu babashuka babagamijeho inyungu turi kumvikana babagamijeho inyungu runaka
nubundi wambwiye ibintu byose sibyo ninde waguteye izo ni ihene yewe humura urabona se ari nde urakureba mbwira ninde waguteye inda ya nari yigwe sinare ninde iyihe inde ni ya ntare yewe hako sinare ninde none uri kuntera urujijo nawe si kuri kwikeka amaba nifata devu yewe kevi uti iki uti kevi padire fata devu padire mukuru uriya muntu ungana kuriya kevi sha yewe ndumiwe pe none se buri uriya muntu mwamenyanye mu nyine vuga gake atatwa oya nyine arakumva se kumva ati kevi baba rumbwire umbwize ukuri nturamara n'umwaka hano nta n'imyaka ingahe uramara uriya padire mukuru mwagiye guhura gute umuntu mukuru ungana kuriya reba ukuntu ungana akumane ubusa wisanze mu maboko y'uriya mugabo gute cawe utu nuko byagenze pe kubigusobanurira byo biragoye nyine ariko nuko byagenze ibyo byo ntabyo pe padi ese utu ko ntiba wafashije uriya mupadi ko nawe uri kuba intare kazi ndumiwe nyine byumve sha kevin ndumiwe wagerageje ukanyumva ko ni izina ry'imana yo mu ijuru ndumiwe nashatse uburyo bwose bushoboka ngo nagahagarike nkabikorana umutima ukunda mfite nkashaka uburyo nabihagarika nkamenya ese ninde ubikora abantu babikora ni bangahe ese bagamije iki mfashije si wanjye I'm not going to be able to get a little bit of a amaze ndangiza akagafaje ndaje urwanara kuri karivuga nyine he ntabuze ko abapasi bari mu nzu warungurukaga ibiki siwasaze Shenge we mukecu ndaho hari yagiye heze yagiye mu kazi kuriki yego hano mu mugi se waburi cyo ukora rega bisaba gushira ku butu gakora mu mugi se buriye mukora ibi urahinga imirimo yose turayikoraga inasabaga amasambu yo guhingamo na shenge arahinga
inandago wahingaga inabisaba gushirira kubute ibintu byose bibonetse ukabikora kugira ubone ukundo ubaho nyine iwacu yaravomaga agakubura akamenya ibyo mu rugo nina hase buriya nibyo akoreka reka reka ina rwose biba bigoye ndahantu ndabona aho guhinga umushakiye akahe kazi se twego indamu yanje naragira gonoraye n'uzikora ibiryo bya boss intama yawe yaragira kano online ni ibiryo bya boss byose ni ibiki cyo kinyarwanda nicahe nyine umukoga na teretaga online yori kumwe na boss ya cyakize ungereze mbonye hariye sibe gimana to pekane kanze ngo yereke do do sine gimana niwe aho yabari do icyahakije mwaba mwaramenyanye gute se mwarahuye gute nuriya muntu meza kuri online rega marebe kakazi yanguriye nyine ko kongirira profile ubu ngo wiyise rwasika yungu yaragukundagira ngo uri umuntu yewewe none ubujya ngunda ndantu ngo habyumva izina gimana to ugize cyo rero nitura hejuru tanteguje ngira ngaro ziko nkorera mu rugo se bibi wanje ubu guko narimo shaka kugukumbura ibiguru kumuze n'ukundo ntago biteguzo right cyo urize babe come on nusiriwa ngukumbuye ngo numva ngufite urukundo rwinshi why yama boyfriend ngumbura giga akumbura yama boyfriend ngomba kugukumbura I have feeling for you right hanyuma iyo ngwamagaye ntunyitabe nkakwandikira message ntusubize ibyo nibyo bigaragaza urukumbuzi wanjye ukanyitura hejuru utambwiye bebo wanjye watangiye sasa vuga ikikuzanye ndakuzi ubu none urashaka iki we nacyo ni urukumbuzi shareka kunyiryombira urukumbuzi nari ukumbuye se ntabwo urumbuye ndabizi yuje hano rwose utambwiye hari ikintu ushaka kisubyumbaza n'andi makuru reka kumbaza icyo nshaka ni wowe icyo makuru se ni meza ayawe se cyandaho bisanzwe n'akazi kenshi dore akagutse nawe aramafotoga yawe ari kunyoherereza se komande wundi none se rudomo nkubaza akabazo k'amatsiko akahe uyu mwana w'abandi umunsi yavumbuye kuri umuzamu umutesha ngo mwanya nubwo nawe ari kugutesha bosi bizagenda gute njyewe se ubwo yamvumbura gute umuntu umutereta ni rwa sky ndari rudomo rudomo none ni ukuvuga ngo ubwo ni umutesha umwanya nari kugutesha bosi kizaba ari kimwe kuri kimwe uyu ni rwa sky uri kumutesha umwanya mbese ubundi wowe ufite iriheherezo bizarangira gute wowe ibyawe n'uyu mwana uko umwana ngomba kumukunda ngamukunda wakaza hakurya uyu mwana yagukunze wamwitesha nese uzahurira gute nawe ko wari kuzamutumira we ndi hano tekiniki izo tekiniki murebe yambwiye zose ukuntu tuzazikoresha ako urumva ndumiwe umva umva ngenda ufure ziriya myenda urabizi ko ubushize amashuka arinje wagafuze kiriya gikuvurere ni wowe uragifura tuvugishe ukuri uyu mwana ngiye kumugabaho ibitero simusiga kuva mubonye noneho gucarayo ngamwibonera guta mu mvinga aya ndaje ngwereke ukomeza nushaka kuzana n'ibyo abaturanye uzafungwa je mvungwa none se ugunda yujuje imyaka kwaje ariko kuri ko myenda wazwe cyafite amatsiko yo kumenya akaza akora gose aha cyamberaga no kumunda abona amafaranga kabona imibereho ibindi bizaga nyuma ariko none se ariko nawe surakora eh ucane umugisa bararyamaga yego mana none se numva mfite ibibazo byinshi byo kukoza yese kandi yego harya iyi nzu ni iwawe hano ahangaha aha hose ndacumbitse ukishyura amafaranga eh buri kwezi umuntu arishyura amafaranga usiye wigumira imuhira yego ko muhira mukecu umugi guraryohaga ariko umugi umuntu aho ubayemo ndashobora kuvamo ndi bazakubeshya umugi ugira ibyawo ariko byiza ko no kuba mu cyaro ari byiza aha ni byiza umuntu yirirwa ahinga amabavu akaza mu ndoki koko wakoze wanekeye n'agatoki karyoshye ariko rero wakumvishe kitoki murakigura amazi mukayagura byose n'umuriro umuriro mukagura numvise ejo tujya kwa muganga na shenge
numvise ngo aho bihagarika ngo barishyura naho barishyuraga ijana ye ariko akara ndabyubunda mu mugi byose ni amafaranga n'amafaranga ubwo no kuvuga ngo ubaye uri umunebwe ndagwabasha kuba muri ugo mugi bengusetse nashatse kwituma ndihagararaho ngo ngiki nihagararaho nda kubera igicaro cy'ijana ndabifunga icyo utamubwiye kubwira shenge yaba yabakecuru natwe Ndabye nushaka uzaje wivugira twebwe twarabimenyere. Uwo wararanye kana se ngo menye ngurano nci nyuma. Naranye kana. Mhm. Ndeke nyinduka kuza kugutangiye. Utangiye no kujya ufuha se? Hey, gute nafuhira boyfriend wanjye ariko. Ariko uri kubushizwa nambwiye. Sinzi ntago ndi tape yawe. Iririri. Iri ari brag kuri mi tera brag brag nukurere ikinero sugurumva rakurekura nkasangana ari guru mukunzi mwiza urabizi n'umukunzi mwiza urabizi ngire cyo shaka ntacho ndabizi ndabizi ari cyo shaka yuzanya gatima keza nkako ko kunyifashishwa ugira ute banzi ko ari ikintu ushaka rwose okay wanze kumbaza bakungire kenkubwira amakuru si Meza mukuranye meze neza utarakara ndakubuye dore dore tukaginisha tumeze neza mukuranye meze neza eh by the way ameze ati kuko mbikubikiye eh usahubwo ze usko iminsi yashize ari namahangu ndaguhambuka kuka kunyitaho kwanza nashaka kumenya makuru ameze ati ameze neza rero nyine kwa kundi usibyo kongera shaka gira cya kibazo cyo cya kimita depression nanone Sasinzukunyuzaye. Sanahantu bayivura ngo tuzamujyane yora. Cyuzi kuni gute ni he yano. Aba eh baba baba bakansara. Bakamukansuringa bakamuganiriza. Twabikora. Alex nake yatakuzi mbona byararenze bebo bwo kumukansuringa. By the way, inwe nari nkumbi. Naha rero ni umugi. Yabi byo umugi se narushobora. Reka reka reka. Bazagira ukabimenya. Oya. Mhm ndashaka rwose kureba ukuntu na tasi ariko kaho basinge umugabo washenge yitwa nde uko mana yanjye none se mbwiye cyo nguzanire akandi ko kunywa aya ngamazi cyangwa kaji ndumva nta kintu ushaka cyo kunywa ndumva nkimeze neza nyamara byari gutuma umererwa neza oya Nako oya ko murebe biko babikankuka kubera no no seko mbangara video ya nimbe simbe tsisho ese kigwa bayite ese ubya unyake ndi ngira abantu yaka se ama bafinse nina bikuze nina bize kare kimushaka yo gukora iki Noneho byo gukora utanyuganira neza sheri wanjye nawe mbikinye kukasha bibi wanjye ndashaka gukoresha imisatsi ushaka gukoresha inzara nshaka gukora niyo mpamvu wabikuyeho imyenda y'imbere nye kandi ndashaka kugorosha nawe wowe ufite girlfriend wambaye utuntu tw'imbere tutuje nawe ntagomba murashaka iya he tuyitegere indege asa bibi wampa amafaranga kuki ukunda koza utuntu twinshi si ubwo originali Ese ujya ngo mfite boyfriend w'umukire mwiza rwose nsa nabi. Were you happy kuba girlfriend wa kuri nyuma sa gutya se? Bizwi neza umutwe. Aha, cyo cyo turakunda. Ni nta kundi nyine. Kundi. Kanabiri. Kanabiri se. Ni menshi se babe wanjye, arwa nawe koko kwa amafaranga. Ntabwo mbizi nzakubwira naboneka ariko ubu nona ntacyo mwijeje. Sha, ubwo rero utakiri boyfriend wanjye, gusa ibyo ni ibiki? Nta mwanya mbwire nshaka abakapuba yame. Nyereka kwirirwa nza kugusakuriza kugira ngo ndebe gutyo nyumvire ubusa. Banibereye umwana. Ni we sheri. Yego nta. Akoze bebe wanjye. Ese wantwaye kwa shenge. Ko ngasigurwa bonyine ndashaka kujya kureba iwe nkareba urumva we nkamenye wahatuye ibi icyaba cyiza nuko harindira akavuko kazi mukabivugana akakwijanira
kuva hano njyewe rero byangora nashakaga ko ari wowe unjyana eh ha shenge ntabwo yabibona neza ahubwo reka nguzanira kandi ko kunywa oya winzanira kantu ko kunywa njyewe yego ariko mukecu uyu munda rwa yaragerageza kutundu twose akadufata oya ndikumva ntabishaka ihangane rwose bebe rero ndarara arara ibyo se birimo yego no dufite abashyitsi babe hey darara uguri kunyumva dufite abashyitsi hano ahubwo icyo wakora wenda wamfasha kubategurira njyewe mu gikoni eh barudomus ubwo njye mu gikoni barakora iki nabashenge bora hari barabikora ahubwo ngiye kuba kuri Chris Snap na TikTok nganira no shoot dance cyaze ndaza kuza kubaha amazi wareno no wagiginya hora jina ibintu umugore washatse uramuzi inda gushaka nako ngo ntukagurane umwana wanje shengero Robert yarapfuye kuko Thank you.